Cyangwa wirirwa trollinga Rayon Sport, wirirwa yita ngo gomba ya gori, ngo ibiki, wenda si ku rwego rwa Manara ava muri Simba ajya muri Rayon, ariko byaryoshya umupira, byaryoshya derby. Arambara jezi. Jangwani ugera muri business class. Agiye turi tujya i Kayiro, Jangwani yagiye muri business class, bwana Senior Sam Karenzi. Gahunda irahari, mu mubaze. Turamufite. Arabibabwira. Bimuyobya. Mperuka négociation zigeze kuri miliyoni 5, yabyanze, bashaka kumugura. Byarimo umuntu bita Kamari w'inyamirambo Gustave, birimo Gacinya usanzwe ari n'ukoresha we mu buzima busanzwe. Yego, akora kwa Gacinya, sinabikubwiye se? Ahubwo niyo niyo yaba impamvu. Akora iki? Sinabikubwiye, sinabikubwiye. Karenzi, nako Regis, ntabwo impamvu yaba ari iyo kuba ari umukozi wa Gacinya. Ku buryo babikoresha se? Bakamutera Yahita ubwoba. abona hari abitwa ba Rukaka bakubye Gacinya mu butunzi, ku buryo bahita bamuha akazi. Ntabwo ibyo by'akazi byo ntibyaba ikibazo. Ariko nibyo kuvuga ngo Karenzi Mwumva neza. Recrutement ko itangiye kuvugisha abantu, Karenzi. Niko bimeze, birahari. Nta bihari ibyo. Ubwo si ibyo bintu Karenzi na Rukaka arabizi. Nanjye nabihakanye. Ibyo ni kimwe mu binyoma byambaye. Bihakane nyine, njye ndaguha amakuru, Kazungu. N'ubundi amakuru nk'aya araturana. Uwari kukubwira ngo Manarara muri Yanga ntiwari kubyemera. Byari bimeze ko ukurikije imyaka Manara yari amaze muri Simba, izina yakoze, yakoze ibintu bikomeye cyane. Nibyo. Yakoze Ariko ibintu. Ariko na Jangwani mu gihe gito aramenyekanye muri APR ku buryo Kandi neza. Kandi neza. Arakoze pe. Umutwaye ntabwo yaba ari inkuru yoroshye. Ubwo se si byaba ari uko asanzwe akora kwa Gacinya? Ngo icyari gikomeye, ngo mama we ngo yaramubwiye ati ngo mama we akunda APR cyane. Wa Jangwani ngo ashobora kuba ari we yari afitiye impungenge, ariko bamubwira bati umukecuru numusunikira kuri MoMo miliyoni ntabwo yongera kubyibuka. Bati cyangwa ni amafaranga tu. Ati cyangwa ni amafaranga, urumva? So byarabaye, sinzi aho byagarukiye, ariko bafite na plan B, ngo bafite na plan B nibidakunda ibyo ngibyo. Yihe se kandi? Mu gihe Jangwani bidakunda, ngo barashakira hasi hejuru Karibu. uwo bita Niyo Nkuru Hakimu Mubaraka ukina muri AS Kigali. Ngo iki? Umuhungu wa Fandesidiese? Cyane, ukina muri Umuhungu Kigali. wa perezida w'icyubahiro wa APR. Bamujyane he? Muri Rayon bamu Mukeba. Ngo baramujyana mu Nzove, baramukurayo, ashaka yose barayasinya. Birakomeye. Ni uburenganzira bw'umukinnyi. Umukinnyi we. Ni uko nabonye nawe Kigali itanamusimbuza ejo bundi. Ntago bajya Murumuna we na mushiki we muto baje kumureba ntibamubona. Match yari ikomeye n'ibyo, aracyari muto, ntabwo aragera ku gukina match nka ziriya. Nabo niba bazaba bamuguze ngo ajye kubanzamo, ariko biravugwa ko nawe rwose bavuga bati Jangwani ntabura, tugomba gukora intare mu jisho, tugomba. Ariko abantu baraguhemba, birumva biragoranye, bisabye igihe kingana iki, bisabye uko hasigara iminsi ine, baracyapfundikanya. Ugomba kumusinyisha. Uyu recrutement ndumva atariyo yaba yihutirwa cyane. Iyo recrutement ko itihutirwa cyane? Regis, ntabwo wumva icyo iyo recrutement ivuze. Ari kwirengagiza. Yaba ikomeye cyane kumva ko umuhungu wa CDS, umukunzi wa APR w'ibihe byose, wayiyoboye imyaka n'imyaka, yagiye muri Rayon. Ni inkuru iraruta Rwatubyaye, iraruta iya Yannick. Kubera ko umukinnyi nta bufana agira. Yahakina. Umukinnyi ntabwo aba umufana keretse uwayobye. Oya, nta mukinnyi ugira None se ubwo abo bataramo bagere ku rwego rwo kugura umukinnyi batamubonamo ubushobozi bwo gukina, no kumugura paul kugura? Ntabwo numva neza, Regis. Ahise agwa igihumure, Samira agwe ikubise hasi muri Ikubise hasi, Samira ikubise hasi bitewe n'iyo nkuru utaye. Aguye muri studio. Samira yihangana. Abikoresha mwese. Ni amakuru ahari avugwa mbere ya derby. Izo ni za breaking zawe rero. Izo ni inkuru. Utazishyize kuri X. Njye mba mfite ubwino. Kutabishyize kuri X. Ubwino buzima ari kubushyira kuri Twitter. N'ubu munyweye mu buriri, ariko ni inkuru zihari. Mu kanya Jangwani turamufite, turabimubaza. Niho umubwirira ngo umupira ugiye kuryoha i Kigali. Ariko Jangwani ugenda mu mwanya wa miliyoni 3.5 mu ndege. Kumuhagurutsa. Kumuhagurutsa umubeshyesheze 5 byagora, kuko Jangwani ubu Jangwani tuvugana ari mu mwanya wo kuzaba umuvugizi w'ibihe byose muri siporo yo mu Rwanda, ukurikije amagambo akoresha. Uburyo Muri yabyitwaramo. siporo muri rusange, si na APR gusa. Ubona ko ari mu mujyi wo kuzaba umwe mu bavugizi bakomeye, cyangwa akazaba ari nawe wa mbere mu Rwanda. W'abafana. Oya, no ku ikipe yayivugira. Ibyo ari byo byose, abaye umuvugizi w'ibihe byose se wa Rayon byatwara iki? Wa Rayon. Ari muri Rayon. Oya, ntawamwumva. Eh? Ntawamwumva rwose. Abamwumva. Hari umuntu bigeze, simuvuzemo, hari ibindi yakoze bisekeje bimwe batemera nko byabaye, bigeze kumubwira ngo si ikintu bamubwiye nyine ngo akeze imwe mu ngoma zanyuze hano, avuga ati: "Ntabwo umuntu wabyiniye Nkubito y'Imanzi Rudahigwa rwose yajya hariya gukora ibyo muri kuvuga, hari ibidashoboka." Impamvu nyine ibintu biba bikomeye, biryoha, bigashyuha, ni uko abantu baba batekereza ko bidashoboka. Ibaze rero uzanye umufana wa miliyoni 10 na utahe, none ejo abakinnyi bakarira ngo ntibahembye, yaba ariyo insolite y'ikinyejana. Ubwo disi we bimeze bite? Marehemu Afande Musemakweli ari mu nama n'abakinnyi ba APR, bamweretse ifoto ya Rwatubyaye yambaye jezi ya Rayon Sport. Yatangiye imyitozo. Oya, yari agisohoka mu nama, yasohoye mu nama, hari ibyo bari bamubwiye ngo yananiranye gusinya, ngo amaze iminsi yigira indiscipline, kandi burya bivugwa ko ariwe mukinnyi yakundaga cyane muri APR, yaranamutumiraga iwe agasangira n'abana be n'umuryango we, yaramukundaga byihariye. So ibyo rero yahise avuga, abantu bose bumvaga bidashoboka, ariko yamusohoye mu nama aramubwira ati: "Ikibazo cyawe turakivuga nawe nyuma, wowe bambwiye ko uri indiscipline." Gacinya yari ari aho hafi, yahise amuhamagara: "Turihe?" Oya, baramubeshyera, jye nari mpari. Yagombaga uzi ko yagombaga kujya hanze Slovakia. Bari uguha amabwiriza rero abakinnyi bagiye gukina bashya n'abasanzwe bazakoreshwa muri APR. We ntiyayijyamo. Urumva ko abazagenda rero si we wenyine, ntabwo nibuka ndaba Iranzi, urumva Iranzi yagomba kugenda na Leon, sinibuka. Icyo nzi, Rwatubyaye ntiyari mu bajya Slovakia. Slovakia hagomba kugenda Iranzi, Kalisa Rashidi na Ombolenga. Ombolenga, Kalisa Rashidi, ni abo batatu. Rwatubyaye yari afitanye ibibazo na Camarade byo kongera amasezerano. Ariko uziko mwibagirwa, Rwatubyaye yagomba kugenda abura visa nyuma. Ya Slovakia. Hey. Yagomba kugenda bari bane. Ibyo ari byo byose niba byari Ahubwo yabuze visa nyuma, ariko kuri gahunda yo mu bagenda yari arimo. Ibyo ari byo byose harimo n'uwo mwuka mubi. Ubwo rero urumva ko umuntu utegereje visa mu bakinnyi bagiye gukoreshwa muri saison, ibyo kubura visa byari bitaraza, amakuru yo kubura visa yari ataraza. Ariko gahunda ihari yari yuko we agomba kujya i Burayi. Harimo ikibazo cy'amafaranga, kuko Rwatubyaye yari yanabwiye Camarade ati: "Noneho mungurize basi miliyoni 5, mfite ikibazo cyihutirwa." Ibyo ni byo ntamenye rero. Camarade arayamwima. Gacinya nibwo yabimenye, aramuhamagara aramubwira ati: "Miliyoni 5 ndazifite mu modoka." Hajya ati yaramaze kuzimubarira. Ahita amubwira ati: "Ngo usangane jezi." Yarayimanitse, marehema ayibonye afana Musemakwera, aravuga ati: "Ndarota cyangwa?" Ati: "Ibi ntabwo bishoboka." Ibyo rero ubwo mbikuye kuri Regis. Nta muntu watekerezaga kubona umwana nka Yannick wakuriye muri APR mu academy, nahe ari ku Mumena yambaye imyenda ya Rayon Sport, APR ikimushaka ari mu bihe byiza. Ndabyibuka ko twarimo kujya mu Rubavu turi muri bisi. Muratungurwa murumirwa. APR yari gukina na, sinibuka match, Rubavu. Mwakubiswe n'inkuba. Ifoto ye ngo ni Regis wayimufotoye muri umuntu agacinya. Iyo foto yaciye ibintu. Yagombaga guca ibintu kuko ni inkuru idasanzwe, niyo rwatubyaye nuko abantu baranaga bavuga ngo ni Photoshop, ntabwo byabaye. Erega biriya bintu Kuko rero ni kure y'isi. byaba ugatungurwa ukavuga uti ibi ntabwo bishoboka. Nicyo byamubakiye izina rinini cyane. Transfer zidashoboka nizo ziryoshya umupira. Van Persie, umwana warezwe na Arsenal imyaka irenga 8 ari mu mvune. Baretse kunkomeretsa uzanamo Van Persie ajya muri Man U. Ko n'ubu ngubu agahinda ke kakindiho, agende anahita yihesha igikombe, Ferguson asezere neza, byarambabaje. N'ejo bundi bari Abantu benshi ba Arsenal babire Ejo bundi bakize wenda ko barabyemeye. Baramubajije bati watoza Arsenal? Van Persie arababwira ati iyo gahunda ntabwo ishoboka, yewe ibyabaye narabirenze, ariko ndabizi ko abafana ba Arsenal batambabarira, kubyirinda rero sinayitoza. Urumva rero ni ibintu bigenda biba bidasanzwe bituma umupira nyine uryoha.